Mr Quepos we yaje muri filime nyarwanda na muzika nyarwanda, mukaba mugiye kunkurikirana kuri filime yitwa Ngarama. Mukaba muzajya munkurikira kuri channel yitwa Bosco Kayiranga Mulisa. Muzi yuko hano mu gihugu cyacu abantu benshi bita abahanzi, ndetse namwe mukabita abahanzi. Njyewe ndi umutekerezi nyarwanda, ntabwo ndi umuhanzi. S-Bling on the track. Ibi birayi byanjye ndabona bigiye kwera koko. Ba basitari bigize abasongareri bazajya birirwa bagenda mu tumodoka duhenze, ari abasongareri gusa. Ubu se aya mezi 3 dufungiwe mu nzu, ibirayi byanjye murabona biteze. Mushaka muvana amaboko mu mufuka erega. Ibintu byo kwirwa za Nyamirambo mwihishe mu mazu, ngo muzirwa murya amafaranga, ngo muririmba mu bari. Ubu se ko tumaze amezi 3 muzabaho mute? Ubuse bongeye amezi andi 3 bikagera mu kwa 9. Zaba turiho neza. Mu Bufaransa abanyesha Ligue E na D bayihagaritse paka mu kwa 9, muzabaho mute? Mugomba kumenya ubwenge mwa basitari. Ibintu mwigize n'abasiriya kwini ntabwo ari byo. Ubundi umurimo umwe iyo uhagaze umuntu agomba gukora uwundi, maze ubuzima bugakomeza. Maze n'abakire bagira amafamu, bakagira amaka, bakagira iki byo. Museveni ntimujya mubona ari mu nka, yavuze ngo nataba perezida, yavuye ku perezida azajya mu matungo ye maze ajya anywa amata. Namwe rero ni mwebwe mubwirwa, nababwira iki? Si ibirayi ntarabura iminsi 15 nkatangira nkarya, simbona n'imishoro iri. Amaji wenda gushima kuba warize gukora firigo, ugomba kubera abandi urugero. Ariko boss, uyu munsi ubuze kumpemba neza. Ikibazo ntabwo ari amafaranga, ahubwo nta katsi na do. Yes, nta katsi na gato. Ndabikora neza cyane. Kandi ugomba numara guharuka. Yes. Ugomba gufata umweyo ugakubura ku buryo uhasutse n'amata cyangwa ubugari umuntu yarya. Yes. Boss, urabizi ngende umunyamwuga. Ugira vuba nyine. Gira vuba kugeza hariya. Sibyo? Wowe ndabanza kuza mu ntoro. Ngira abizi ndi umunyamwuga ariko. Uvana amaboko mu mufuka. Abana b'abasore b'uyu munsi. Nimudakora nta muzajya mwibonera. Gira vuba. Ubwo turi buze kubonana ntashye. Amafaranga ndayaguha nta kibazo. Sawa. Mbona ishyamba ryanjye abana batangiye kuragiramo inkara, bashaka kunyoneshereza. Nkagira inka nasangamo, ubwo nayirya uruhande nyine, ngira inka mfatiramo. Abona ibinono nyinayo ni ukuzayisangira uruhande. Ruri imishoro, ariko sha atera ishyamba ni uguhomba koko. Umushoro wa metero 12. Mpamagare bize Ngarama nshakira umukiriya abatuhaye makeya twirira muri iyi minsi mibi ya Covid. Hello. Oui. Zengare muraho. Umva rero nkuhe deal. Ya shyamba ryanjye nateye ejo bundi, ewa naryeze kabisa rirashimishije. Shakira umuntu muri ba bashuti bawe bagira amafaranga. Abampaye akamiliyoni akantize twikenuze nyine muri iyi minsi twabaye turi mu rugo kubera coronavirus. Noneho azatema mu kwa gatandatu birakuze bireba. Sinazanjye umuyaga ko mbona ndeba nabi uri buze kuzimarara. Hari nk'iyi ikeneye inkingi kandi umuyaga ari kugwa umuyaga mubi cyane rwose. Nintabona inkingi ibitoki byanjye biri gupfa ubusa kandi bitarakomera. Inkingi hari n'iki gikeneye inkingi. None dore kiriya cyaguye neza neza. No gushaka inkingi byihuse naho ubundi ndabona nindangara rwose bibuze gushirira hasi. Dore n'iki ariko si inkingi ntacyo, ariko bibuze kubwira ba bana bajye mu ishyamba ubundi inkingi barazishakamo ndabizi ntabwo naziburamo. Inkingi nka 30 ntabwo nazibura. Hello. Mfite 500,000. Kareka ariko izenga ubona ndi umugabo wo kwasabira 500,000 koko. Nakubwiye miliyoni. Rero ni mu kwa gatandatu. Biba birangiye. Hanze z'amezi abiri asigaye. N'ejo uzamuzane nk'uko nari nabikubwiye. Iwanjye se umva iwanjye nta muntu utahazi bize ngano. Iwanjye nk'uko uzi dufite ubuyobozi bwiza. Iwanjye umuntu wese yahageze arahibwira. Amarangi ni idarapo ry'igihugu cyacu. Nk'uko urizi uko riteye amabara nuko nguko. Ese igihugu cyari kukwizera warangiza ukagira aho utura ukahabona ntushyireho ibirango byacyo. Reka bize ngarama ibyo birangi bidafite icyo bivuze. Namwe mugomba kujya mugerageza byibura mugahesha igihugu cyacu isura. Niba igihugu kiguhaye ibyo kurya kikaguha umutekano, siko ntangazwa no kugera ahantu nkasanga basize ibirangi ku nzu bidafite na 12. Iyo myumvire mugomba kuyireka. Ubwo rero iwanjye ntugera hariya isheri ni hafi y'akagari, uzatambika agahanda k'itaka hafi aho ngaho ugende nka metero 200. Hariya nyine sinumva se uhazi ku nzu isa ukwayo sha y'umwimerere kandi ni aho ngaho. Ariko niba adafite miliyoni rwose bize ngarame nkubwize ukuri, ntabwo njyewe nasamira isazi rwose umwihorere we kugira aho umujyana. Nuvuga ngo ndagira ngo erega muri iyi minsi ya covid tube tubona ayo tuba twirira, ko nta nozi igihe bazafungura nubwo muri kwirata ngo nimugoroba ngo iki n'ibiki. Nimugoroba se ubu imibare mwabonye itarazamutse. Umuzanire urahibwira nyine ni amarangi y'idarapo ry'igihugu cyacu. Sawa. Ubwo mu gitondo. Nyir'urupangu iyo duhuye arahekenya. Ubusigaye aza agakomanga, wakumva umuntu akomanze ukihisha ukabwira abana ati muramenye mwumvire ko mpari. Ubundi yaraje. Ubundi umugore yatetse akanyama ngo aje ashaka guterura agasafuriya ngo sinshobora kurya inyama atazirya kandi yarubatse amazu.